Respect. Akarimbo keza cyane ka symphony bari kumwe na Nelingabo hamwe na Igor Mabano akakonyine gasozera dutangira filime yacu uyu munsi filime nziza cyane udakwiye gucikwa much respect Abas akuye munsi ujye kureba Bakisa de Carolas Badding Soul oya Tango said the great heroes of canon niyo filime dutangiye ku munsi wa none ngenda charibina great nko bisanzwe aka ni agasobanuzi mbuhaye ikaze mwicare turi ry'ubuzima ibintu ni wode ntago ari wamba aya bibutsa ko ni United Street Promotion Cooperative igikomeje kubagezaho ku bufatanye na koperative ndengabaganiza Gasabo hamwe na The Great Entertainment Team B Studio hafi ku majwi n'amashusho by'umwimerere ibintu ni wane ntago ari wamba So much respect. You deserve much respect. Mwemureba filime za Bida Grota. Aya. Namwe mwiteguye kwamamaza ibikorwa byanyu binyuze muri Da Grota Entertainment. Much respect. Hamagara kuri 078-485-89 niba ushaka kwamamaza cyangwa se 078-782-2727. Bida Grota saga mwiza turakwamamariza pora pora much respect nkomeza kwibutsa kandi ko turi kumwe na Kigali Universal Language School aho wabasha kwiga kuvuga indimi neza mu gihe gito udategwa ukazivuga nk'uwazivukiyemo ukabona perime na provisoire mu gihe gito kandi udatsinzwe by'umwihariko abashaka kwiga Ikidage Kigali Universal Language School ni igisubizo kuri mwebwe hamagara kuri 078-036-4933 Kigali Universal Language School hariya mu nyubako ya Shike floor ya mbere umuryango A46A aya bas much respect babwira ko kandi turi kumwe n'ishuri ryigisha abakandida bigenga ubaye wararasa diplome cyangwa se udafite two principal pass zikwemera gukomeza muri kaminuza cyangwa se warakoze mu wa gatatu segonderi ariko ntukomeza amashuri ushaka no kongera amanota kuri diplome yawe urabagana hamagara kuri 078-1046-6652 much respect ishuri ritegura abakandida bigenga pora pora reka twamamaze ubu ntidutangire The Great Heroes of Canon wari uzi ko wakwiga ururimi rw'amahanga mu gihe gito ukaba uruvuga nk'uwaruvukiyemo birashoboka cyane hamwe na Kigali Universal Language School wakwiga indimi nk'icyongereza igifaransa igishinwa igihinde ndetse n'igiswahili twegere tuguhugure wowe ushaka gukora ibizamini bya TOEFL, IELTS, Duolingo, DEF ndetse na TEF si byo gusa kandi kuko tuguha ubumenyi kuri public speaking ndetse na interview performance akarusho kandi ni uko twigishiriza online aho uri hose wakwiga waba uri umunyarwanda cyangwa umunyamahanga dukorera mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Shiki etaje ya mbere umuryango A046A waduhamagara kuri 078-364-93 cyangwa 078-21-68-40 hamwe na Kigali Universal Language School sirimuka witeze imbere ishuri ritegura abakandida bigenga ATI ubu ryatangiye kwandika abanyeshuri bose babyifuza kandi mu byiciro bitandukanye tubafitiye trades za LTB mu mashami atandukanye harimo accounting CTO aribyo customs and tax operation tourism business services office management food and beverage services na hygiene and housekeeping mu yandi mashami tubafitiye harimo HEG MEG MCE PCG MPG MPC MCB PCB na PCM tubafitiye kandi programu zihariye
zirimo ECD aribyo Early Childhood Development, University Preparation Program na Career Guidance and Personality Dynamics. Dukorera mu mujyi rwagati kuri Saint Joseph munsi ya Saint Famille. Ushobora kandi no kuduhamagara kuri telefone ariyo 0788 689 0804. Waduhamagara kandi kuri 0786 86 16 15. Mwese muhawe ikaze. Turatanye nuko dutanye ntakon Dancing Entertainment. Nabona batogwe neza cyane. Ndashaka gukomeza amajyaruguru ya Korea. Nkambuka imisozi n'ibibaya nkakomeza muri Ming Dynasty. Ndagira ngo aya matwara yose aba yacu. Tuyobora imyaka n'imyaka aha hose arahange. Nuko dutangi mwese murebe hano. Urabona hano aya ni amatwara 9 agomba kuba arimo ingabo 140,000. Urabona hano ukuntu hameze. Ndagira ngo Koreya y'amajyaruguru yose nyifate. Na Daming Perezida Kaneshi, wumva amagambo hakuno, mwihangane gato dutangira na nshaka kubiba. Na Daming tukuba kwifata. Konish ndahari. Region ya mbere ni yawe. Ndaku Kato Shikiro ndahari. Region ya kabiri ni yawe. Ndabyumva. Kurado Tanasha ndaku. Region ya gatatu nawe ugomba kwifata. Mwese izi region uko ari enye zigomba kuba zahaguruka zigafatwa. Barakwereka mu mwaka w'igihumbi 1592 ku ngoma ku mwaka wa 12 umwami Waniri ayoboye. Hakuno Toyotomi Hideyoshi yaje gufata Ubuyapani bwose arabwunga ubwo yavanagaho ingoma y'abashinjuku cyangwa se Sengoku. Arangije arakomeza ashaka gufata Koreya y'Amajyaruguru atangiza intambara muri Daming akomeza. Ingabo z'Abayapani zafashe byombi inzira z'amazi n'ubutaka. Koreya y'Amajyaruguru mu kwezi kumwe yari imaje kujya mu bihumbu, yari imaje kubura abantu benshi cyane barayikabye. Habuze gato ngo Koreya y'Amajyaruguru igendere irangire. Umwami Lee Yoni yaje kubura uko abigenza, yohereza intumwa ku mwami wa Ming Dynasty Emperor Wanli haje gusaba ubufasha. Yemeye gutanga mushiki we bamwitaga Jini Yi Nigunzu w'Abanyakoreya, amuha umwami wo muri Wanli, umwami wo nakuwo muri Ming Dynasty ngo abafashe barebe ukuntu barwanya Abayapani. Nkambira mububaza gute bishoboka bite mungabira nkane? Nigize mbasaba igikomangoma kazi. Batanze igikomangoma kazi. Uyu ni Emperor Wanli hamwe n'umugabo wari ukomeye witaga Luso na Premier Minister Ji Laobai bafashe ingabo kuko aribo bari bakomeye kugira ngo barebe ko hari icyo bakora. Witwaga Su Jengxun na Cha Daoshu na Wu Weidong nibo bari bayobozi n'ingabo kugira ngo barebe ko bakwerekeza bajye gutabara berekeye mu majyaruguru ya Koreya barebe icyo bakora. Ni Abashinwa bagiye gufasha Koreya. Nakubwira ngo umunsi urajya muri Koreya, Japan n'Ubushinwa, ubu tuvuga na Pyongyang yafashwe. Amajyaruguru Lumen ariyo, mu majyepfo nawo harahari, iburengerazuba ni ikibazo. Abayapani bose bahazengurutse, abapirate b'Abayapani barahari. Dufite amahitamo abiri ubungubu, dutegereze ubufasha buraza. Ariko se urakeka abapirate ari utunyamaswa ku buryo batabasha kumenya icyo turimo turakora? Neko urakeka icyo bashaka gukora batagikora? Jenerali ndagira ngo udufashe, niba dushaka kugira icyo dukora twinjire muri umva Pyongyang ntabwo arupfa kwinjira uko yiboneye gutyo gusa. Nimba yafashwe kwinjira ntabwo byoroshye, hari urukuta rukomeye kuba umuntu yaruca ntabwo ari ibintu byoroshye. Nimba Abayapani bahageze turafitwe
kandi niyo nzira yonyine yadufasha kwinjira mu mugi habundi urambwira gutyo uravuga n'umudomo mwinshi cyane ntabwo kiragihugu cyane Pyongyang uyu ni umushinwa undi ni umunyakoreya Pyongyang yagiye gufatwa gute wari uri hehe abapirate bayinjiye gute raporo Zumbi大人 平壤附近发现东路日本 Master Chief abayapani tayari nkuko nabikekaga abayapani bahageze bagiye kwagira vuba cyane mbere yuko izuba rirasa barababashe tayari bwira abasore bitegure ba jenerali rero ejo Maoshin Fanchen Pyongyang igomba gufatwa uko byagenda kose umugoroba uzagere twayifashe cyane ahangaha tugomba kwafata The Great Heroes of Canon iyo filime dutangi akuno Pyongyang igomba gufatwa Pyongyang igomba kongera igafatwa abayapani bakabavana mu nzira turabagabo The Great Heroes of Canon The Canoners Burning Soul iyo filime turimo turareba genda cyane mbere na Grok akano agasobanuza Purampura Chi Jiaoshu Yara dialect Durumu Japan Japan Ranga Inhunga Dukomeze Ho Purampura Buyapana ra Duringabo Abanya Korea Nabashinwa wafatanyimo kugira ngo wakubite mu Japan Namwe mubahereze abandi baza kubahereza abayapani bari bafite imbunda mu byibuke ngo bari baragize kure iterambere ryabagezeho mbere abangaba baracyafite inzego n'ibibunda bagiye bitiza tiza abandi bafite ibiturika abandi bafite ibiturika porampora barabarasa nuko filime itangiye uri cyo bita urugamba kugera ku marembo ntawe uzamuka ku marembo izi ngizi ni za zindi washyiragamo ugashyira mu bya powder kugira ngo ubashe kurasa dore imyambi abashinwa n'abanyakorea bari bafatanyamo bari kugwa n'umuyapani reformation kumbe hano ka gasore kabarimo karangije gato hejuru dore sinyari hari ibyo bacumetse mu bikuta dore umusore uko agenda dore abasokume dore ukwatayo hakuno dore uko azamuka ni umushinwa ni umucayina yewe nabuze gato ntakibone kumbe no yakubise ikigoryo dore umusore buratse kwa pisansi abafilimi ni uko itangiye dore umusore dore umusore aravuna no reba filime narakubwiye ngo filime ziriya ndakora zidahari sinkora kujya guhura mama nyabu no iyo asore kubita umugeri musore ni mubayi fayiti musore ni mubi bandi baboyu japanese umujyapani hakuno uyavayo wari umwiyahuzi rwana n'ibyawe yaraturikije gisasu uyu hakurya abandi hakurya kandi gaturikira rwagati katikati The Great Heroes of Canon The Canoners Burning Soul niyo filime tugitangira Purampura gace uyu nguyu koko mana baba akaba aramanukanye arundangirire sha aba barumwe akagabo nakiyahuze kavayo hakona jenerali ofisa bimeze bite se urakeka ariya madirishya nako ari iriya miryango irinzwe n'utunyamasyo cyangwa irinzwe n'abafite imbunda urabona iyi nkota yabasha kwinjira hariya mugire icyo gukora umwami yadutije za kanoni twaturikije ra zibaduhaye za kanoni tuwaturitse kumbe hakuno kuri uruhande haruhari
hari igikomangoma kazi cyatanzwe kugira ngo umubano hagati y'Ubuyapani na Koreya y'Abashinwa n'Abanyakoreya bigende neza. Uyu ati kunzaniye ni ya mivugire ya kera igikomangoma kazi. Ugomba we kurangiza misiyo yawe ubundi ugasubirayo. Hapa mama rukiko cyishibye. Reka nizere ko data ugomba kumurinda. Kuzenye. Gikomangoma kazi. Yeah. Mbabarire Mian. Tasimida. Nta kibazo. Tasimida. Bari kuvuga ikinyakoreya. Kuri iyi ngingo rero cyangwa se kuri ubu buryo inshingano zose ni izanjye. Unzaniye. Rekera kuvuga kunzaniye. Oya nta mpamvu Chu Yuanxuan arahanga gikomangoma kazi jini yi jinayi kimeze bite nicyo gihe cyo kugenda niyitegure tugende hose wowe birateguye nta kibazo tugende asubire mu rugo. None se umwami da wigira ikibazo byose byatunganyijwe ntago ashaka ko wiyakira gutyo wisubirira iwanyu. Ingabo zatijwe nta kintu umwami ntago ukeneye wikwitanga uyu arishimye agiye gusubira iwabo. Bari bamutanzeho nk'igitambo ku gihugu ariko umwami wa Ming aravuze ati ntago ari ngombwa ko umuhe umukobwa nimba ari ufasha reka mbahe ubufasha. Nta mpamvu abangaba hari ubutumwa bakiriye n'Abayapani. Igikomangoma kazi ntago kigomba kujya gutangwamo igitambo ngo kimugore umwami ishwi. Buriya politiki ya kera byari mpanguhe ubwo n'uyu ubu ngubu nyine kanere kubivuga utazanye mu mugati nta n'ibyo nazi ukari wa munwa watunaniye. Kumbe hakuri ubutumwa bwa tanu buravuga iki nyagasani ba nyagasani muri ahangaha. Amakuru ya nyuma tubonye ni uko ingabo zoherejwe muri Daming ingabo zajye muri Daming. Yuki otosa papa dukurikiye amakuru turiho turahabwa icyo gihe ngo twerekeze muri Ming ingabo za Ming tuzirimbure ufata intwaro zibanga nzajya ngo ugende udiringe nabyo. Papa uravuze wibuke igikomangoma kazi kigiye gusubira muri Koreya. Igikomangoma kazi cya Pachin gisubiye muri Koreya bivuze ngo iki ni ikibazo. Abandi bagiye kubataka tu bakira amakuru abandi bande ngiye kubabaza utegereje hano igikomangoma kazi kunzaniye. Jenerali Chu. Chu janye. Jenerali Chu. None se igikomangoma kazi ko turimo tugerekeza ibi ni ibiki? Urabona nari mfite inshingano ebyiri. Iza mbere ni uguherekeza igikomangoma kazi kikagera mu rugo, iza kabiri zo gutwara ibi ngibi bikagenda mu ngabo. None se ibi ni ibiki? Ha comment, no comment, no comment, no comment. Ntugire ikintu urenzaho muri make. We. Igitwe kinini gusa niko. Ni buye je dakubima. Nabone ko kiburi gihe uhora umbangamira. Ngiye mfite igitwe kinini. Uva kuri umusirikare urenzera. Ngiye ndi umuci. Urumva? Kuba ndi umuci rero toza sha umuci umuci uri umuci. Ngiye ntabwo banjya nta muci ugira ubwoba. Nta muci ugira ubwoba. Toza sha. Za kanoni zikugezeho nibwo wabyumva ko ntabwo bugira uranzisha kanoni yawe sha urinde sha uvuga kanoni wowe urinde yamwa ku muvinyi aramunukiriza bamushenzi we urimo uragotomera hakuno ingabo z'abaci ntago tujya tureka kurengera ku mategeko ntago tujya turengera ku mategeko uraho ngaho urimo urega ku mategeko sha nkande sha. Nakibaje impamvu ushaka udafite umusatsi uri aho ngaho uhora uvuga gusa niko ni umuci nanjye
Jenani Chigwanga na waranyu mba nundu ahonga orusha Izo zari burangari kwe wivuga gurcho Weho itonde ufate umganye wawe ufate umuvinyo uinwere changu ufate kagurude ushire mamazu ugo tumere Umuvinyo ichirjo nicha chidutunze Muzene nagabjomu Yela Akorusha Watinde vipani Urawana nakuruta sha Neko Utungwa Oka umuvinyo haku na kurugamba Kupunye niji zungu umuvinyo Kurugamba na umu vinyo Wewe Soko kurela pfu ya mshenzu wa soko kuruanje kutu Nuoshi Nga hoto Ni nga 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 mita tunye kuru ni soko kuru Wewe Shiga Fa Lani wa hai Chega lao shensha kende zebuta Urechile kurugara na gari ngomga Ha mshenzu na Habana bii minse sha Niko sha Hako sha Niko sha Ima na yungu iji za wana sha Huu nagu katamu duche Uduche mngihorele Wetu za ibindi Zite kuri za karoni hakuna We karoni ni za wezi itigure nezu Gombe hakuna Muze nura akari nawe Nura akari sibjo Urinde sha Wajao zao yuta Nituwa zao yutang Wajia zao yutang Udi Kosa shirwa Ha Yeah, hakuna. Nani sasa muzi? Kukunzisa sasa niko yeye. Tuo chumbia kwa. Chumbia kwa. Sasa nani chuo cha rangaa? Chao shangun. Chia ni jiko mangu bakazi chama jaruguru. Chia ni jikari di chavo. Oh, okay tujen. Niko ching. Wewe sawa hindo yunganya wewe. Niko. Chuo. Nani chuo? 虽然是文官。 Ubwo nyine n'abofisi ari abasivili ariko se kubera iki rwose uyu muhanda ngo uyu nguyu guteba ugenda mubonye ne kuriya bari abashakazi bari kumwe na bari kari bacye barabarinda bari twa twabipanze twa twayipanze we ndanjyana ubu duki barimo bararanje hari ya shara wamenya ari bikisha wa mwana we ibintu by'ibwami yumbinzuru lilu songo ni we wenyine ushobora kugira icyo tubwira ankaho izu bari rarash Urugendo uraza kuba rwiza Ugendesha Izuba ryararashe Urugendo uraba rwiza Hari karoni zari ziteguye kugenda Abandi bakita ku gikoma ngo makazi Umwami wa Ming Wanli Yemeye gutanga karoni afashe kure y'amajyaruguru Yemera no kurekura igikoma ngo makazi gisubiri wabo Ibindi biza cemurwa biciye mu nzira za politike nkabiganiro nk'ibihugu buri ejo n'ejo bundi nabo babatera wenda nabo bari gusaba ubufasha gusa nanone impamvu yagombaga gufasha umwami w'Abayapan gahunda ye yari yo gukubita kuri amajyaruguru agahita amanuka mu misozi akerekeza muri Ming Dynasty Uvuze ngo Wanli nawe ari muri match afashije yifasha kuko nawe bari kumupiga niba tsinda biraba bigenze neza baje baganiramo hano filime iracyari ku itangiriro pora pora generali chu ndakumva minister chin minister chin meze bit ntawamenye mvura irimo iragwa babwira abandi bajya imbere bajya kureba ko ameze neza Haruwazanye ubutumwa Pora pora Urugendo rwari rwabaye rurerure Ese ko mwarekeye kugenda gikoma ngo makazi Wewe yiteho hanze harakonje ubu tuvugana ni wa ba Irinde ndaje Yiyiteho Wandi waje kugama babanzi batuze umuhanda wanyeriye mashyamba nkaya ngaya ntago ari ikintu kiza gukomeza pora pora Master Chin Generali Chu Turi hafi na gaturage hakuno turakora iki Bavandi Ingabo za Deo Yanga ziteguye kujya gufasha mu majyaruguru timugire mpungenge nimba turi hafi n'agaturage ni wane Bavandi Kumbe sasa aba n'abaturage batuye mu gacyaro hakuno Mwese munyumve Mukore umurongo dutangira urugendo Hari agacyaro kari hafi aha wenda niho waba waruhukiye Byagenda neza Pora pora
wibuke hari umuyapani kazi bahaye misiyo yatumwe na se ati genda ugira ikintu nkorera hari abari batanze amakuru wumva uko bari kugenda aha hantu ni ahantu heza ho gutegerwa mbushi mu misozi nk'iyi ngiyi bagupigiramo aba baje kubatwara ngo hafi hari agaturage ntago bazi ngo ni bande kandi mu gihe cy'intambara nk'iki ngiki buri muntu wese arabarwa ntawutagambana filimi iraha bavandi kari kuri se ntago ari kuri mukomeze muzi sasa nguyu we mwicunge sha abaginga n'abagambanyi abaginga n'abagambanyi tayari niba musubira inyuma aba bari abagambanyi kumbe dore umwiri icyo akora aravuna ntiyankone yari kumwe n'igikoma ngo makazi mubaye dore sasa cya gikobwa cyaraje tayari yatanze ikundira ninjas ba ninjas dore uko bavayo aba ninja bavayo aba ninja bavayo bari kujya kugenda gutanga ubufasha barabarasa barabarasa batezwe ambushi batezwe ambushi reba filime kuyararwana ariko sinzi abapagasi batangiye kubica pagasikazi batangiye kwicwa igikomangomakazi kiraha ntabwo kigomba gusubirayo umuyapani yakamejeje aburetse muzehe turi kumwe aha igikomangomakazi kiri igikomangomakazi kiri yo guca ku gikareje aho nturimo shaka bamuhaye umwambi rindu ntabaye ureba hakurya umwiri watabaye igikomangomakazi eriyo oke kumbe araka jenerali cu jenerali cu bombe hakuno muzehe gapara ntarimo arwana urakoze ikobwa hejuru kirimo kirareba kumba abayapani nabo bakeneye izi ntwaro abayapani bakeneye izi ntwaro za kanoni yarca kureba tayari biri hakuno yahise acana umwambi ni za gani powder barabiturikije gani powder baraziturikije ubufasha bwari bugiye mu majyaruguru tayari dore sosingi iragwamo inshishi abapfuye ni benshi inkomere ni nyinshi kombe hakora jya ku ruhande esha ugiye ku ruhande wowe nyagasa filime iraha wa musaza yavugaga atarabona ni abanyamudomo gusa nta n'imirwanire kunzaniye umbuye acikishije igikomangomakazi kunzaniye uramera neza kumbe hano hari undi utapfuye ka gasore kacu kumbe na muzehe gapara nawe ni muzima ikobwa cyabaturikije ubufasha bwari bugiye mu majyaruguru tayari burabuze birarangiye shoba mwene dinda kwera we voga sha kuki wari umucika turi mu rugamba voga kigwa ntabwo kutwibeshye wibeshye iki umuyabyawe ucika wowe jenerali cu budoza baba shyira ikintu mu gihe rero none ubundi ari gutabara iki kanoni ko zagiye ibindi n'ibyiki turashwanira iki kanoni zatwawe gani powuda zarimbuwe ibindi ni ibiki hano hari izihari ariko zimeze neza ntabwo zose zatwawe nta n'ubwo zose zarimbuwe hari izatwawe n'izarimbuwe iyi ngiyi iracyameze neza tugaruka kuno kuri uru ruhande poratuni yose yarerekeje igikomangomakazi abandi bo basigaye abandi bose barimbutse mushenzi wa nyirutwe rukomeye ariko sha ni kosha bahora barwana umuvandimwe wa 17 cyangwa se ubu kuki buri gihe urushaho guhangana nanjye
Urakeka izi kanoni zigiye gukoreshwa kugira ngo tujye guhiga cyangwa zigiye gukoreshwa kugira ngo zitabare abandi bantu. Urugamba ntabwo ari urwo kurwana turabavanye mu rwo kurwana twica bica abanzi bacu. Kuki utabyumva? Vanwa 17 urakapfa gusa. Yari ivumbo yarabasiga. Rwo ni mawe na. Wo dai gongzhu hui guo. Hu song gongzhu he da pao qu chao xian shi wo ci qing de renwu. Yong bu zhao ni lai ge wo chi shou hua jiang. Sali ba. Mm. Gaso. Sali nsa. Izi kanoni zari nyimbaraga bingana iki? Se ntago wabyumvishijeho. Nyimpao, kuyi bila. Kanoni mwe yonyine yari muri duzeni y'umupaka. Kera hakuna. Umbe hano. Chujinje. Ni uga shiba. Jinari churi murakora ibiki? Naye ndimo ndahindura ibirango by'iki gikareje. Wadajemo shi huzun da pao ha gongzhu hui chao xian. Shiya neng hui ji jiu xing. Wo guan ta zuo de. Nimba dufite uburyo bwo gusubira yo tugomba gukora uko dushoboye kose ntagira umenya ko turi kumwe n'igikomango makazi. Hakusinga gutubangiza isura y'igikomango makazi. Hagomba kuba yabaho nk'igikomango makazi nyine. Abanga baramenye kuba ibwami gukora ku gikomango makazi cyangwa kukivuga nabi ni ikibazo. Uyarangije amucira bugufi. Nyagasani cu. Kora inshingano zawe. Na waratuza ntakundi nyine. Ngaho tugire ngaho tugire. Porampora. No gukora uko bashoboye kose. Bakajijisha ntagire ikigaragaza ko bari kumwe n'igikomango makazi. Ala kora kora. Mugireva nimba yapanze ibikigaturore. Mugireva. Kanoni yari isigaye. Bayitwaje. Uyari maritoza sha. Ngaho nawe mufashe ariko se ndashaje. Gera genda. Shaje biki. Sawa. Muzehe yitinyira urugamba. Amwakire. Araka muzehe. Twagiye muzehe. Wacho. Master reka ngufashe. Ibyo byenda ku ruhande wa cyana we. Eh? Isi gikomangoma kazi. Kiri kugenda cyita ku nkone. Road true. Turimo turajya he. Gikomangoma kazi. Urahamenya ni tuhagera ngo ino tugende. Ahubwo nawe uhindura imyambaro. Hindura imyambaro ngo komana. Yi ahindura imyambaro. Ndabisobanukiwe ngwino tugende. Ndabisobanukiwe. Mbasobanukiwe iki? Reba do. Reba aho batujyanye. Gikomangoma kazi. Noneho ubu ngubumenya ibirimo birajya mbere hano, eh? Bamwe ni Abashinwa. Abandi ni Abanyakoreya. Porampora. Gake gake, muze haraha. Koni sayiri. Master. Master. Ze ni ukwinywera umuvinyo akisinzira ntumurushye. Mwana arangije aza kureba urubunda ruraha rwa kanoni. Kanoni. Bombe 17 araha. Uyu ni muze 17. Nari cu nawe araha. Rodi cu. Kuki impera adashaka umwana w'umukobwa nk'uyu nguyu? Niko ci 17. Uzi ibijya mbere sha, eh? Bina tuganiye ku by'ingabo z'abaci. Reka nkubwire ingabo zacu ni ingabo zidatsindwa. Kuba zidatsindwa rero tuza rwose intambara twarwaye ntizibari kuyo. Abantu aho baza kumva inkuru. Twaratatswe muri Taiping train turarimbura aho ngaho ni neza sha. Taiping ni bo bayifashe ni umujyi. None se ko muri urugamba rugeze ucika uburimo urajya hesha, eh? Kuki utarwana sha? Waturetse ngo turwane. Uzi intambara twarwanye mwabana mwe? Twararwanye turarwana turakubita.
tam tuli turamura wewe wewe muzehe mukanya nakubonye ucika urimo ugenda barwanaga ibiki cyo mutsobo cyo yivunye pora pora 行了你就直说吧挑衣服女人你瞧媳妇你起码说要去江路去那边他们要提拨你的目光人跟他上开始你说我不打他你说我说我没有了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 我没
ajyane nawe uri kumubangamira he wo buri je mugenzi cyangwa shauri maneko nge ni maneko ndarengana umwana arebaga kuntu kano nikora uburyo bimezemo n'uburyo agire umuntu yayikoreshamo papa yari umwe mu ngabo ibintu nk'ibi yabikoragaho cyane rero niyo mpamvu hari bice nzi kuri ibi byinshi yagiye atwereka umwana yakoze amabara ararasa urasa mama yahoraga arwana nabo umwana arimo areba ibyo papa akora hakuno papa nabo yari umwe mu bagiye barema ibibunda nk'ibi ngibi gusa bitunguranye nibwo arimo reba barimo basuzuma intwaro byarabaturikanye kubera icyo kibazo cyabaye rero papa ari wari uyoboye operasiyo yo gusuzuma intwaro umuryango wacu wose barafunzwe abana abakobwa bahindurwa indaya abandi turacibwa duhindurwa abacakara nuko nanjye nabayeho koronajyango nanjye ndebizi kanoni zatumye umuryango wacu urimbuka ndebe ko aricyo nakora kugira ngo mpindure cyangwa se amakosa data yakoze icyo gihe nanjye sinyakore barikanze none si muravuga uri umwana wa master zawo cyane ndi umwana wa master zawo cya warakuze sha wahindutse umugabo sha kumba aramuzi reba hano urabona hano aka kantu urakabona hano sha ndi inshuti sha wihangane kuko umuryango wawe ngwino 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 sha ngwino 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 mbere umunyeshuri rwose nemere nerejwe no gukora umunyeshuri ubu rwose urakoze kunyemera kuba nagira icyo nkora he yarangije aka ngaka nagahawe na so nicyo gihe ngo nawe nkaguhe nk'umunyeshuri wanjye kajomere uyu kureba imbere sasa hari ubundi bwato burimo burabasanga dore ubwato cyangwa iki kira burasa ubwato barikanze hari ubwato bubari imbere ni ingabo z'abadamingi uya ni abayapani ni abapirati b'abayapani turapfuye turashize ni agadamingi ni abapirati umbe kuko ni abayapani cya gikobwa kirimo cya gikobwa kirimo muzesha mwagiserere kandi baragiserera dore uko batwara ubwato dore uko babugashye nyagasani porampora abandi ntibazi ibijya mbere uyarangije uzi n'ikindi nicyo gihe ngo iyi kanoni ikore uyu munsi ugiye kukwigisha uburyo ki kanoni ikoramo neza wa musaza burya nubwo yitsimbatsimbaga yirinze intambara gusa buriya nta muntu ujya ubura umumaro ashyira muri tageti ashyira muri tageti aratagetinga neza wene papa w'umwana barakoranaga uyarangije mumpejomere nanjye ndebe canaho sha canaho papa zamani yarabikoze abo mukarere kirabaturikana bituma umuryango urimburwa abandi bahindurwa indaya muhindure ubwato sha turapfuye muhindure ubwato iki mwapfuye mwashize tayari dore icyo babakoreye dore icyo babakoreye babibonye batinze kumbe filime iraha aho ntacyo babayeho ubwo hakurya niho hagize ikibazo kanoni irabaturikanye filime iraha kanoni yarabaturikanye
ikosa ryabaye mbere n'ubujongerera baye kanoni yaraturitse ukobwa yarasetse niki cyabaye byagenze bite tugaruka aha ngaba bicaye aha urinde umukobwa wa Xiao Kashimi Yuki Kashimi Yuki watwatatse ubishaka sibyo ntago nari nzi ko sha ubu ngubu ukiri bazima mwakabaye mwarapfuye none muri bazima kweri yego nyine nimba ari ikintu batubaza cyo tubaza wumva uyu ni umushinwa wadobuswe ahindurwa umuyapani ngo ni Yuki aba bamanutse mu maso abarokotse bari babafashe barabaroha icyo bita kuruha umuntu wumva aba nabo bari babateze ntumbaze ngo byakozwe gute birimo iraha ubwato bari babuteze niba bwatezwe ryari nimba byagenze gute gaturore hari abandi bari kubarasa barumiwe aba barumiwe kumbe hakuno mugira abo mutabara mugira abo mutabara mugira abo mutabara porampora babaje gutabarwa The Colonel's Burning Soul iyo filime tugikomeje kureba abapirate barabasatuye kumba bahakuno Big Boss ndabona hano rwose ko dufite igifi kibyibushye niko ese ubu iki gifi tubonye ni icyanyacyora kumba banabo ni abapirate ahubwo babandi bari ingabo z'abayapani ababo ni abapirate orojinari kagakobwa niko kari koherejwe ku mishoni yo kujya ngo karimbura kumba bandi bwo bagikanguka murakora ibiki abanyakoreya bose bafashwe uyu mwambaro sha we uri umujini yiwe ukorera ubwami utesha wowe bajya bavuga ko abajini yiwe bari barenze nk'uko barabaje tuse nimba uri umujini yiwe ndakeka ari ubwo ngubwo ari cyo gihe ngo urwane nawe n'insinda urandongora ndakubera umugore ninga utsinda ndakwereka icyo ngukorera filime iraha baza hakuno ninga utsinda ntumbaze ngo arabigenza gute n'agatsinda yakubise akagoryo general cu generali cu warahumirije arimo arakumva akaza aragakoma aragakoma kugira batya yaratsinze batanarwanya avanayo intwaro barasakuza uratsinze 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 muvande karabaye bani guraha uyu ni mushikiwe mushikiwe yakagombye kuba yarahinduye indaya undi aracibwa abandi abasore baba yacakara abakobwa bahinduka indaya babajyana mu nzu ya za maraya kumbe mushikiwe aracyari muzima barongeye barahura nyuma y'igihe kinini tangiye kumubwira uko byagenze hakuno ubwo bamuzanaga mu nzu ya za maraya byarangiye yishe mabeshe umukuru yaramurashe ibisigaye nanjye nirwanaga yari umwana w'umukobo w'umugabo wakoraga za kanoni wakoraga intwaro ntabwo nabaga yari kuba atazi kurasa kumbe bakubitaniye hakuno umukobwa yaragiye nawe yigira mu bapirate aba nabo ni abacayina bibera mu mazi biba kugira ngo babeho barya ifi现在回去和逃兵有什么区别？
你现在就是到了李如松将军。我那边给我过来给我们那边去给我们去过来呀。七十七，你记住了。你也去过他吧，他能不能进他吧？死的香。俺不会死了，天佑给我。你让他把死的开的，他给我听见他把去。你起码说，那男的给我服务好的。你起码说，直接过来吧，我。我会造大炮。你请你去听他的。Kwa data ya huza kura za kanoni, nanya na kubaka kanoni Filimira Abanga haba Vitali wakule form Ijechi nambara chirahari Abako mezaga Barewe kwa haricho wakura Umgana yu wake kanoni Yonjere, nimbasele kura ka kanoni Najemu yugijasi Kumbi hakuno Mababa hazwisi Mbari mbari yumfana Dawa kubita Ho Bachiro Warash. Come on. Kumbe alicho warwaniraga ntago kwa rukurwana byo kurwana ari bibazo ahubwo bari barimo bara entertaining kugira ngo utsinda agira hagera bahitemo kureza igikoma ngo makazi muri Pyongyang cyangwa se bare bicho babanza gukora mu mujyani wawo wabahindura umugore n'umugabo he migore na migabo kome twabaje inkone n'igikoma ngo makaza mwita wewe uraza kuba sebukwe urumva urabyanze turarwana ubwo rero ni turwana soyi 我自然是要嫁给你。我可没答应。乌拉贝鲁木嘎沃，努贝鲁木嘎沃，就从了吧。特拉巴贝拉巴布杰伊，多巴辛杰勒杰梅维。好哈。马拉库贝西。真贵呀。莫侬尼萨。姐夫。库比图辛德，维杰内内。乌拉比库拉诺比库拉。贝拉穆拉穆瓦恩杰。哈哈哈。辛杰鲁瓦孔古夫，大家里瓦帕里扎古诺库姆阿，马尼里勒沙。达乌纳维杰拉杰斯啊，瓦里耶斯纳，迪加乌。普拉姆普拉。We chung. Rano mubiba zobe, ngomwa ku joking anjine tu. Tau, siang kare. Uka... Hau hau buswa arde. Uka tumi minzi yisa nika. We, chana yanje, we inti gariku. Hau hui yoji? Ah ah. Hui ba? Nyebge musubili nyuma, tukwe pibisi ge turabji yukorel. Lao san, lao san. Tabara fashish. Shichen donsi daisha. Wa chango zao. Sha? We, mufatu gato sha. Tujendi. Tau chan zani. Aga gari kawo nyumaga wano nedo. Ukari nungana wakobga gusu Ja, zamu kusha chao shen Wande wala anga wose ningu misi uzaje zita tango Nimi jango ya, zita nunga nimi jango ya Fong pi Hariko mwuri wese, ama gomba kurugandu uzi mbabuke Tongjin yihou Hawana wa pirate wa mashirungu Mwundi tuzika wa pirate kenchi wa wana wa Japan Jisa Harika wabu Wadibara hunze da, ishkwi Nibibazu Baro metemanzo kusubiri nyumu Wande wala komezu Pora mpora Kumbe hakuno ishyamba barimo aka karanyerera ni mu gihe cy'imvura gikomango makazi meze neza kinjasimida nta kibazo kinjasimida kutuweza namaje se itanin gato himbukamida nguye ku butaka bw'iwacu nta kibazo biranshimishije kupe ishyamba nagarira cyero Shamba lifite wanyarajo Japanese Dorumu pirate wanyawo Dorumu ninja Dorumu pirate wanyawo Yung ni mendo wo shula Njenye Bate yeje chini chani Mabeshu kukura hanga Dute zibazo Barabanza barabaturitza Kuwaturitza Raba temi vjotzi wana zungere wana zungere Dorebo sawaja gupari Na kurguan Mubite bos! Kumbe! Daru wabakas! Hey! Muzaya ni mubaye! Muzaya yari anja kurguana ni mubi we! Muzaya ni mubaye! Yari anja kurguana tuwanya wane watuliza muzaya ipuka kumazuru filimira aha! Ho! Mbara watulitish! Muzaya ipuka kumazuru arabura! Ipuka kumazuru arabura! Muzaya ijiaga kenanga kumbe ni mubi chan! Ewa film! The Great Heroes of Kanone! Urose! Mubite boss! Kumbe! Hey! Dari Josh! Muzeye ni mubaye! Muzeye chichumi na karinu!
ngo ni cumi na karindwi bimeze bite muzehe ni mubi ubaya cyane bakubite mwebwe dore umuzehe dore icyuma afite dore urwuma afite ngo ukubite wowe ngo ukubite wowe ukubite baramudoma urandomye ndaje nguhe ndaje nguhe ndaje nguhe muzehe yivanamo aka karaseka abandi bapfaga ku maso mwana yanjye ubuse biriya ni iki mbonye muzehe ni umusore muzehe ni umusore eee fayo ku mujapani japanese japanese kubita akagoryo hakurya urapfuye wowe urapfuye nari narabihishemo mwambonye se ntavuze ngo murakomeye none mwana atsinda n'umupirate w'umuyapani nk'uyu nguyu woroheje nababwiye ngo nari ingabo z'abaci z'umuci banyita ci cumi na karindwi mwebwe mwigira nabi shaho ngo murakomeye ubu se muri ibiki murogwa mugiye kwicwa nk'udukoko twe twari invisible n'abayapani ntibadukoraho niko ayiwe uretse gatoya narangije ajya bugufi iyo aciye bugufi hari abandi baje ni abahigi feri ya mbere hakuno gomje gikoma ngoma akazi uyu ageze iwabo aha ni hesikani nk'uko umuze yabivuze nyine turi muri Longqing village none se abacu bapfuye bari he hanyuma se ubu ngubu ingabo za daming ziri he ntabwo tubizi neza gusa numvise ngo muri Pyongyang ngo habereye bati idasanzwe waba uzi ahantu ingabo zirira ngo twerekezeyo kubera muri Damyang hari icyo twafashwayo yarangije afite ikarita sasa mwitonde abanyakuri n'abashinwa utarebye neza ntiwapfa kubatandukanya twakwerekeza mu kibaya hakurya uzamutse ko tukabageraho uyu agasobanura ariko inzira yo kwerekeza muri Pyongyang ntabwo yoroshye dushobora kugenda tugakubitana na kampu tukagwa kuri kampu y'abayapani kumva tugezeho kuvaho ntabwo byaba byoroshye turakora iki mufite umucuzi hano iyi barahari njyewe na papa n'abandi bose bari hano twese benshi turabacuze mushaka icyo ahubwo dukora iki ndagira ngo tugire icyo dukora dukore za karoni uyu mwana si yakoraga za karoni wa mwana nubwo karoni yakubakwa turakora ubwato bwo kuzitwara turakora kanoni itari yo gutwarwa nini turakora kanoni zitwaza twatubuna dutoya bombe hakuno ku ruhande akaba agakubise mushenzi w'agashoka banze ari mu baye nubwo tutatsinze ariko ibintu bigomba gukorwa vuba cyane kariya gacyaro kari mu nzira werekeza muri Korea y'Amajyaruguru kagomba kurimbuka uyu bamukomye yarakaye kumbe hakuno kuri uru ruhande agaturage bagomba kukarimbura umuyapani yarakaye bamurakaje umwana afite ubugeni yavanye kuri papa agomba kugira icyo abakorera uwo mucyonshi bogisimida kubaka karoni nta kibazo kenshi abaturage bari kuvuga ko ushobora guteza ikibazo none se ngo nta n'ibyuma biri aha ngaha turakora iki yego gusa nanone turakoresha ibyuma byose dufite niba ari cyo byadufasha abapirate b'abayapani mfite ubwoba ko bashobora kongera kudutwara kutwata kwa mwanya uwo ari wo wose turakora iki yarangije iyi ndayitanze muyishongeshe
Aki ni mana wahawe na papa umwami binawarangije nawashyira inkota ye hasi eshe yutse jo inayo ni impano nahawe nawarangije vana yo dagaye hasho fe kwama hari kini mukeneye kuvuga inkota bazishyire hasi bazishongeshe bakore kanoni bakore imbunda nimba umuyapani agomba kugira icyo akora nako ari gukoresha inkota n'imbunda abantu bashaka kuntu bakora imbunda ikibazo inkota zibarinda barazivana hehe bivuze ngo nukujya wapiga umuyapani batwara inkota ye urumvise kintu ariko umuyapani bamupige batwara inkota ye izindi hakuno bazishongeshe uzega parawe yanze gutanga icyuma cyishwe ko baje kuneka reba hakurya hariya urabona iriya kampuni iri hakurya hariya hari kampu ubona urabona barimo bararindarinda kumbe neza neza ni hafi n'abayapani cyandi bavuga ngo ndi bagenda batacunze neza bashobora gusanga baguye muri kampu y'abayapani neza kampu yabo iri parallel naho bari kumbe hano buri cyuma cyose batangiye kuyishongesha uyaje guhiga ni ya nkone yacu abanyakorea ku myambi murabazi porampora uyaje kwiba umucuzi cyuma ki ndagitwaye sha ndagitwaye niki gishyire nacyo bagishyiramo yewewe icyuma cyanjye bamushenze we muzarekera kuvuguta kumbe hakuno kunzaniye banza uporeze kunzaniye murye murye rwose bavuye ku imicuba kwica ingeragere uyaracira tuzi nani iba zuoda ma iki cyakoze muri kisi hako ci 17 ngo bayo ti niba gabitetse gute ndani kacye dukigeze muyoboze nese we wariye oya bavuze ko bibishye ntago nabirye kumba ka karahwiriye yirona Tuzane! Muyobozi! Bigenda bite se kandi? Yarahwereye kumukoraho uzareba ku ruhande ni inzara inzara imuvanimwe muto se kandi disi inzara niyo yatumye agwa inzara irabishe bameze nabi mubafashe mubafashe mpaye ni ukwihagararaho ariko inzara yaribishe muyobozi nawe inzara ni yose nawe urashonje kubera iki mutari mu burari ikibazo ni iki uri mare turba sarama kimwe cyakabiri mu gitoro cyacu bishwe n'inzara barapfa tundane nta biryo ntaki ariko mwadutumiye mureke dusangire ho yawe muzeyi uri umuyobozi w'icyaro bino dusangire wituma n'abandi basigaye bapfa yemwe basaza wo mu cyaro muza hano hari igiporezo muzehe sasu ndebere yanze kuza ko yanze ko abandi baza ngo basangire uyari yavuye guhiga abandi bose barabicwa n'inzara umwe apfa kuwundi umunsi umwe umuntu arapfunda agapfa gutyo bapfa uruhererekane uyarabyanze rero basangire duke duhari niyo yaba ari umutapfu n'umwe tu itama rimwe ariko buri wese arumeho nta mpamvu hari agaturage kimere neza murabizaga ko katagira umuco karacika abaje kubyina maraba y'iwabo yewe abaje kubyina ya ndirimbo bita Nyiramariza pora pora bibutsa ko ubaye ushaka kwamamaza The Great Entertainment iri gufashamo Be The Great saga mwiza turamamaza ibikorwa byawe magara kuri 0788485 89 ngo 0788762627 barishimyemo bararya baranezerwa kanoni yarakozwe intwaro yarakozwe igikomangoma kazi hakuno kirimo kirababyinira kinaberekana umuco iwabo n'umuco gakundo yanga umwana wakuri ibwami abazi imwe mu migenzo n'imyitwarire yo kuba wakwentertaininga ibikomerezwa biba byaje gusura umuryango no ku entertaining umugabo ombe hakuno UDC za promotion zaramufashe promotion ziramufata kubona kunzani arimo arabyina ngo ni kunzani ombe hakuno
kanoni barayikoze bikinga aho we papasha fataka atsimba umuneke kwagereka nabo baturikana cyana aho hano bapima kuri kampu y'umu Japan bapimye kuri tento y'umu Japan katurore byanga guturika sebukosha bigenze bite ko daturika ntago aribyo ducike sha umwana yari yakoze kanoni biramujabuka nk'uko se byamujabutse abasanze cya kanoni hitotsu no mura wo sangashite kure hai icyaro cyose mu gisaka asa kumwe ku wundi uzehe yaturikijwe basi fragment za mwinji yeah. Yaje kuvura muzehe muzehe cy'icumi na karindwi gusa abayapani nabo barabazi muzehe yari indwanyi nziza mvanimwe cumi na karindwi mbabarire nakuze amakosa wirira uya nakuze amakosa macho mwana burya yitwa macho twari tutarumva izina rye ese nimvirira na nawe ukamena amarira biragenda bite mvanimwe cumi na karindwi rekera kuvuga nifunga umwuka wawe uruhuke biraba byiza ku buzima bwawe nyagasani cu ese mbere ntabwo wambajije ngo kubera icyo uri ahangaha ni ukubera ko ndi dizata yacitse mu gisirikare generali dore urwandiko umwe bari ku ngabo nako bari ku rugamba uru rwandiko rwamugezeho yari umuci yari yarabayihishemo yaranze kubereka akazi kurwana ariko umuze yari indwanyi nziza nagiye kurwamba ronjya kurwana ariko n'ubundi ntacyabaye kuko umwana wanjye n'umugore wanjye barangiye bishwa n'abayapani abapirati b'abayapani japanese kuba barapfuye n'amakosa yanjye nakoze ikosa muzehe arimo aravuga kinjiyawuju ntuzwi n'amasoni ntacyo nakoze burya yitwa kinjiyawuju yaraje hano bari bamuzi nka muzehe karindwi nako cumi na karindwi oya muzehe uri intwari ikomeye mvanimwa cumi na karindwi ntago uri kinjiyawuju ukozwe n'amasoni cyangwa se utaragize icyo ageraho wakoze meriti uri intwari yeguye umutwe ahindukira umukomeza arangije ati koko ndati cyane yarishimye ahita aca cumi na karindwi cumi na karindwi cumi na karindwi nuko yagiye wibuka umuyapani ari mu gisagara arimo arabahiga bavuze ngo basake icyaro cyose abanyakera bigira akari akajya he porampora nakubwiye ngo turi kumwe n'umuyapani umushinwa n'umunyakoreya hano ubwo abatari bazi kubatandukanya nicyo gihe ngo mubatandukanye murarebera ku myambaro nimurebera ku myambaro birabajabuka rampora cyo cyon yabavuyemo uzi n'ikindi
murekere kurira. Umwanzi wacu ubu ngubu arimo araduhiga ubukware. Umuyobozi w'igiturage byaba byiza ufasha abaturage mukajya kwitsimba nibyo. Chef mwitsimbe. Wibuke ko mu Japan arimo araza. Yavuze ngo icyaro bagisake. Baje hako no mukavuma. Muzee cumi na karindwi tubonye ari indwanya. Hano hari undusige tutaramenya ibye. Ngo ni sayiri. Yarangije arabara iby'abara. Haya. Ndagirango ndebe ko umwotsi utadufata nimba hadafunze. Yutanga? Yutanga ari hehe? Yutanga! Yutanga we! Shijiga! Dwebushye! Kumbe disi Yutanga yaje kwiyahura. Tumbabarire! Banza kagiye kwiyahura kari ku mugozi. Ati cumi na karindwi mbabarire. Barakabuze. Kumbe kara Nyagasani undebere nawe. Se yaratabaye atabarira mu gihe wakagoryiwe nta soni urakagoryo urakatsindwa wanetse nk'ipfi ariko urakagoryo upfiki none se gupfa kwa biratuma abanzi bataduhiga nuhoshe kishwa hano dore ukwasi ati gupfa kwa biratuma umwanzi ataduhiga nuhoshe yaramutwara umushinwa undi akaba umunyakoreya kumbe hakuno aba basaza bose bapfuye bishwe n'abayapani abana abadamu abapapa bakuru basaza bacu bose baragiye kubera umuyapani ese nupfa itandukaniro biratangana irihe ngayihangane byuka nakuhaguruka nabavuze ngo nipfukamuruka ntabwo ibyo bintu bibaho ngaho pfukamuruka undi ati ntabwo ndi bubikore yarangije yanditse igishinwa yandika ijambo ayon cyangwa se icyuma aricyo ntekereje bapfuye barabashyinguye aricyo ntekereje kumbe hakuno kuri uruhande hari aho baje umwana se yarapanze arapanga arapanga biramujabuka bituma umuryango urimbuka none uyu nawe yarashatse kujya mu ikirenge mu cyasi nawe arapanga arapanga biramujabuka Dragon King se iraduha ibyuma eh yarangije akomaho hano n'icyuma yarikanga asekamo icyuma none se ntubibona bivuze ngo umukobwa yari ari gusenga avuga ati rero wihangane Imana turagutwaye senga tutado haji marigora uyu ni umurinzi w'icyaro cyacu urakeka warukoze ibiki uyu ni umurinzi cyangwa uragirango rebera muze yarabyanze buda twasengaga tumurimbure ngo tujye gukora ibyuma bose waretse ariko bakakora ibyo bagomba gukora n'ubundi si buda azaturenge tuzapfa dushire buda asigare mureke dukore ibishoboka byose tayari barigometse murakere igikomangoma kazi kivayo kunzaniye mupfukame mupfukame kunzaniye yaje ni abashinwa n'abanyakoreya mwikwanyiza rwose mwikwanyiza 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 rwose imana yacu iyo Dragon King se irabarinda abayapani iyo Dragon King iyo abana ntago abasaza bakuru umuryango bapfuye bakabaye bakiri bazima abana bapfuye abakecuru tabitadirimbaho
barumuna bacu n'abasaza bacu ntago bakabaye bakiri bazima. Mureke mubamere ariko mureke dukore igikwiriye. Abarikanga kunzaniye yabaye kunzaniye aca bugufi. Muzee yararebye, niwe sherifu w'agasagara hakuno, niwe sherifu w'agacyaro. Yarebye mu kirere, Imana niyo nkuru. Nta kundi imyizere yabo icyubahiro bagishyire hasi barwaye n'Umuyapani. Sawa, mwaguruke sha Umuyapani tumupike, ahubwo nizo majagu mufite tugende tuzishongeshe. Ro na majagu mufite tuzishongeshe. Batangiye guhuriza hamwe bakora ibyo bakora, bitegure ejo cyangwa ejo bundi haduye yabatera. Sayiri akazu karimo neza cyane, twabonye wase ashobora kuba ari mapanda. Songo ngaho gerageza ombe burya ya nkone yacu yitwa Songo. Nakubwiye ngo nibavuga amazina ndayavuga. Inkone yitwa Songo twamumenye, muze yitwa Sayiri. Ombe hakuno yongoyo reka nguhanagure nkuhanagure. Murakora ari kumuvuba arimo aravuguta. Ye kumbaza ngo umuvuba nuwuhe, nimba mutaragize aho bacurira ngo mwihangane muzabasure mumenye ibyabo. Abacusi ba Black Smith ba mwana we, rero niyo mahirwe yawe ya nyuma, niwe kizere cyacu. Nizere ko nta muntu hano uturetse n'uduturiza turapfa. Ubu niwe twishingikirije. Hari icyo mfite hano, aka gatabo gashobora kugira icyo katumarira. Mbe yatangiye kwibuka ati karoni yaturika kubera ko ifiti yaturika kubera ko idafite ibyuma bihagije ndani. Ari kufashe zahabu na amagorodo n'amasiliva n'amagorodo byagira icyo bimaga. Uyu wamuteye rusi filimira mwihangane gato mwumva aka kantu. Atufashe amazahabu n'amasiliva ukabihuza byabyari ikintu gikomeye. Impamvu karoni turika mbere yuko yaturikaga mbere yuko igenda nuko itari ifite ibyuma bihagije. Twumvise impamvu yaturikaga. None wa mwana we ibyo bintu uzabihuze, ni nabwo buryo bwonyine wakuramo icyuma kibyibushye. Karabaye uko umwana arimo arabwira umugabo ngo yamuteye urushyi, ubu nawe aramwishyura. Akose kubitasi kubita turebe urahangaho gusa ngo urumujini iwe ngaho kubita. Uyu ni umunyeshuri wanjye, ariko nimba ari umunyeshuri nanjye ni musaza wanjye. Ntasoni wowe mbabarire, nakoze amakosa. Ntabwo ukuri nshuro bamwizeye kubera ko ibyo yakoze bwa mbere byatumye muzee 17 abigenderamo. None se dufite ibyuma bihagije ubundi? Amazahabu n'amasiliva turabikura hehe? Abaturage bano nta amazahabu n'amasiliva bafite, turabivanayo kugira ngo tureme icyuma kibyibushye. Ni ikibazo sasa, kandi ngo nibyo bintu bishobora kuba byakomeza igifatika. Sasa igikomangoma kazi hakuno, dore utwo mfite, dore utwo mfite, buri kimwe cyose igikomangoma kazi. Oya nta kibazo, ibi nawarangije nanjye ibi ngibi ndabishyira hasi. Mushiki wacu uzi ko nari namuyobewe we. Iki nacyo kirakomeye, nabonye ko mu gihe kibikomeye ya miringa mwambara ya magurudu n'amadiyama nako n'ama n'amagurudu n'amadiyama igira akamaro. Ume muzee yarumiwe, hano bakene kudefanda. Ibyuma birahari, haburaga zahabu n'imiringa. We nawarangije nanjye ndabikwiye nshaka nsigarane nsigarane mapengu nta kibazo. Nanjye ndabikoye afite iryinyo rya zahabu. Ayibonye uronya gutera musaza wanjye urushyi, ayarangije. Aha nanjye mfite tokeni, iyi tokeni ni igurudu. Ubwo rero ibintu ni wane, nimba iyi tokeni ari gurudu ngo mwibaje ngo gurudu nabivanye hehe? Ni nyiri mipango wabimbwiye ngo b ngo buriya ngo gurudu bavuga ngo ni igurudu. Baje kubishongesha nakibwije mu nzovu nyakupfa yaramwe ngo b ngo buriya amazahabu ni amagurudu.
kugira umunzobe n'abakiriya bawe. Bome bakuna. Abanyacyaro twabuze situzantu banje. Wibuke bitsimbye mu musozi. Babuze baburirahe. Baburirahe. Turabakeneye. Kumba babonetse barimo barashingura ari bazima filimi raha. Harima babuza babonetse barimo barashingura ari bazima. Natugire yimuwe. Bayapani na bagome kumpu yaje gutanga makuru hakuri sogoko tumenere sarasa bayapani barimo bari cyo bari basiga mu gaturage bangabari baje kwitsimba gaturore musane isi niti kirimo kuba muyobozi cyana yo oya ntacyo ntakibazo arabahisha bana cyozo mwese mukomeza akazi kanyu yarabibahishe bana kibazo nta yarabahishe nyagasani abaturage hanze bayapani barimo kubashingura ari bazima dore rya shamiri vayi Muri teguye hey tayari aba hatwike filime raha abayapani na abagome abayapani na abagome inyubako barayitwitse irimo abantu filime raha kumba bangaba baracyapanga bakeneye kanoni dore umushongi Dormushonje umwana kature nimba Ibyo yapanze ko kanoni yabigomba gukora iri mu bikoreka turore Namwe ati wa mwana we ubungu bikizere ni wowe Nudutenguha ibintu ni waba batangiye kuza gushishura icyo bakoze gukubitaho ni icyuma N'icyuma turabikoze. Ngaho rero mwese nsinzi turayikoze kanoni irabonetse kanoni y'icyuma inakomeye kurushiza abayapani. Imbe hakuna. Sogo ko ba pirate kibazo cyese. Aba pirate baje. Guki. Aba pirate bagarutse. Cyo batazi. Wewe. Uyu ni muyoza. Aba pirate bari bari mu mazi b'abashinwa. Abashinwa nabo bari bigize aba pirate. Bakiyambika nk'abayapani kugira ngo Uri ni yoga. Yoga garagare nkaho. Teburu biko nagagura. Tumindu, tapshida. Nta wapfa kubata kuko biboneye. Nimeuka. Ariko ntago bari bo banyabo. Muyobozi. Tunya tama. Muyobozi. Je suis une cavo ko. Chunjani. Reka dushe kuntu tuyobye abayapani. Chukurabo halsu opsumida. Ntago natuma mupfa mwebwe. Usana kongchimida. Nubwo ndi igikomangoma cya Korea ariko ntabwo nakwemera kumupfira mupfa gutya ariko mureke tugende twitange we uci kugende isi muze yaragiye kwitanga asubire mu gaturage abayapani bamusange ariko igikomangoma kazi cya Korea ntikigire kibazo kunzaniye kubeshya si ibintu byanjye ariko uyu munsi ndabeshya ku bwawe nemeye kwitanga tugende muyobozi basigaye aha yari kanze kubona abantu bamwitangira ikibazo akanako agira icyo bakora mushikiwe Iyo mpamvu uri impindura amatwara zose zigomba kugira icyo zivanaho n'icyo zishyiraho agomba kuba ibitambo akara ka bodyguard kamushiki w'umusore kari kikundiye umugabo ariko ikundi umwana ariko nubundi ntacyo bitanga aba batangiye kwicwa umwe kuwundi uze nawe hakuno barabaze barabishe bose nyagasani umupirate su si umuntu ushobora kwerekana imbabazi umba aba hakuno urajyahe wowe tugende mushiki watireka reka wigenda tugende twebwe nimo baturage batwitangiye aba
baracitse baragenda. Imyambaro y'igikomangomakazi bayitanze mu Bayapani, barapakinze bafite na ya kanone. Bimeze bite? Kumbe hakuno bagiye barananirwa bari ba bashe kuryama bumbisha igiturika hakurya. Iryo jwi ni iryiki? Nirwe bwoko ki? Wagira ngo ni tayiga iri mu misozi. Tayiga? Iryo jwi se ko wagira ngo ririmo guturuka muri Pyongyang. General Lusong, dukomeze twihute twihute. Bari bari hafi na Pyongyang. Ati iryo jwi ndumva uburyo rivugamo. Wajya kumbe sasa dore twatangire filime. Ingabo z'Abayapani zirimo nuko twatangiye filime. Abakuntu barimo ba gereza kuba bakwataka Pyongyang, tugomba kuyinjira. Igikomangomakazi cyazanye kanoni kumbe ntaho bagomba kujya. Abayapani babagezeho bataragira kure. Abayapani reka mbangiza aka gakumwe k'Abayapani. Wavuze ko twashingiwe Shayutang. Yego mbwira. Kanoni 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 twagira icyo tuyikoresha. Niba nk'ahari ahantu hagira icyo hamara, nagira ngo ugire ikintu ukora. Rero kanoni ye position nzima ubundi nkwereke. Wabuze icyo ngomba ujye ugomba kunkorera. We kurikira kanoni, ibisiganga ndabirinda. Mwebwe rero sasa ndagira ngo mufashe musaza wanjye mukuru we kanoni. Songo rero reka nkubwire, mwihangane, ngiye gukora igitabo gikomeye cyane. Ni igikomangomakazi, ntabwo nahunga urugamba. Wegenda nanjye ndaza vuba. Situjyana, wegenda ubaha igikomangomakazi. Ahangane ku buzima n'urupfu. Wehe uhari igihugu cyakomera. Njye mari nk'umuja, ntacyo byamara. Uzarindwa n'abandi batari njye. Wegenda nubwo uri igikomangomakazi ngo wayitege kihangane bwa mbere n'ubwa nyuma. Genda njyana n'abandi basigaye bagwa n'Ubuyapani. Ubuyapani yabagezeho. Abandi bazamukane kanona hari location nzima ku buryo barasa. Abandi batangiye mu Japan. Nyagasani baje babinjiramo yaterura akadimba hasi. Panji wibuke nta ntwaro bafite, nta nkota. Nkota zabo bararishongesheje kugira ngo bakore kanona. Dore umugeri murate mukobwa arimo kugenda aranga. Bambwiye kugenda aranga. Yohereza abarinzi be ba bodyguard be. Dore Songo, Songo ni mubaya, ni nkone. Urajyahe? Ndabaricwa. Ubuyapani ni mubaya, Ubuyapani ni mubaya. The great heroes of Kanoni, the great heroes of Kanoni. Urase barababaga bafite inkota. Abandi ni ingumi, abandi ni ingumi. Urase. Dore Musee, Muzee sayi ni mubaye, sayi lii rero rya shami. Kanoni igomba guhagarara, igomba guhagarara, ntabwo bagomba kuyikomeza. Muhagarike iryo shami, muhagarike ishami, muhagarike ishami. Dore ishami, muhagarike ishami. Dore mushiki wacu, dore mushiki wacu. Eee, muhagarike ishami primira. Dore mushiki wacu uko agenda. Eee, hello, the bats. Dore mushiki wacu, dore mushiki wacu. Dore ishami, jo. The great heroes of Kanoni. Yo fire. Buretse, buretse. Ho, bandi baracyacaho. Batwaye Kanon. Wayishyira ahantu hari position. Bari uko batabana n'igikomangomakazi cyaje kuba cyafasha. Ukomeze kumbe. Babagezeho. Uzi n'ikindi? Bavane mukomeze, mukomeze. Abangaba turabanyunguta. Izi nazo ni indwanyi nziza. Uyu sinzi n'imbaraga ikurura wenyine. Katurore reka da ntakabaraga arakurura biranga sirahamenye biranga akiraho. Igikomangomakazi cyaramufashije. Tugende sha. Bandi baracyaza, bandi baracyaza. Baze batangire, baze batangire. Dore sasa ho Muyapani yari mubaye. Binje mu rugamba hakuno barabarasa. Aba nabo nibabaye, nibabaye. Bagomba kurinda musaza wacu. Kik batse, batse. Uyu nawe baramuha. Ndapfa n'umuntu, ndapfa n'umuntu. Ho, ntacyo batakoze.
kana ko gafata inkota we nta soni nakubara gahaye yarangije arakohereza ntacyo batakoze filimira aha rekano nazi budding soul iyo filime tugikomeje kureba The Canoners Burning Soul cyangwa se Seoul Rome cyangwa se wakita The Great Heroes of Canon Porampora bibutsa ko turi kumwe n'ishuri ryigisha bakanda bigenga ushaka kwiga wabagana kompe dore song dore ngone dore ngone song arafun Zena wani mubai Bararwanye Dari ngota Mushiki wacu baramuhaye nyagasani Mushiki wacu baramuhaye kumbe Japanese Oyongoyo Yari amaje kumwemera karaho Hello madamu Yarababaye Yapanikaza bakozeho Yapanikaza kumbe hakuno Kuri bodyguard wacu ni ngone uyu byara mu bana bonu ukoza mabara hakuno racyari karakaza mu gisagara kane nkwere Nano ndapfa no muntu yo nabavaye bagasana ni Hello Japanese Buratai Yadunza kawarja kafunu Utrigong Yonawe Buratai Gakoga ni kabichan Gakoga ni kabichan Dore song Yakafunu nyumugu angare kwa nago kumva Japanese Daga Jaramute Buratai Dore muyapan Dore pchuma mumukongu muyapan ni mubai Muyapan ni mubai Yarangize washamiwe Nago dupfa turi abagabo Buratse turapfa n'umuntu kumba babari hakuno Bimeze neza Zapoda Ngokora Kujye turi kuzora icunge kumbe Nyagasani Bari baba jesehu Nwana irwa no sinzi ke tuwe nago kano ni goma kuras Uyara mukumu Shiramo Iyo kano ni bo Bachita cha kano ni bo Sibjo harja Cha kano ni bo Baja hiteje bari kuwa tabara Abandi hasi bategereje ko Ubufasha uturutse muri mingi bwaza ariko sinzi katurore Mwana yarajomera ari bakurukuta umuryango ntago azi kuntu bari urutore kandi hakuno neza niho ba parts ashira muri targeting nkuko papa yabikoraga aha hakuno niko papa yabigenzaga garura gato cyane yibuka na master wibuka nawe niko yabigenzaga ashira muri jomera arajomera ahangana target ingabo wibuka zana niwe kwinjira urukuta urukuta rwinjira muri Pyongyang ugana se urwari rukomeye bimeze bite Warachana karoni Hako mtara kunze katurone Katurone maji turika General officer Turakwari chidusumini nyuma changwa Aba ya pari na ago turi watsinde Na abu fasha turi bubone Kumpe Kabara kakasa wala kakata kick Fire Punch Sinimira Muya panikaz Lala kabaz Kick Sinde gusa Punch Agatunyitse mu giti gusa nabo nta buzima abangaba kumbe cyarakunze babonye igiti turi kakurya cyaturikije amarembo mwatakesha mwatake aba barinji abanyakoreye n'abashinwa bose bafatanyije filimira The Great Heroes of Canon The Great Baravanshize binjira amarembo igikomangoma kazi cyakoze ibitangaza cyo n'umwana muto cyane bakoze ibitangaza turabikoze wangu
turabikoze wangu gusa igikoma ngo makazi nabwo gituje Johnny he Johnny he ari he Johnny he ari he yatekereje Johnny he Johnny he ntumbaze ngo ninde kombe hakuno ntambara yabaye intambara intambara yabaye intambara abangaba kabate ibyuma wakoze umusa shishinye kaje wari umuntu mwiza sha wari umuntu mwiza kabisa bapfuye nk'intwari umbe igikoma mu makazi cyaje hakuno abayapani babahagaritse ariko nta numwe warokotse abapfuye ni benshi nawe yaje kuramushikiwe unari kuvuga wagira ngo ari kuvuga ngo ni junior junior eh ni junior junior ari kuvuga junior hey ngo ni junior junior hey ngari kurira mushiki wa hakurya undarira junsi usa ntacyo uri igitambo nk'iki ngiki kibari igitambo cy'intwari umujyi barawufashe bimeze bite umujyi warafashwe sewuru yaratabawe ngira ngo na filime yacu nuko igenze twarebaga the canonized burning soul cyangwa se ushatse wakita the great laws of canon ninabida kuretse nko bisanzwe iwacu nakagaruka ciao ciao tubana ni muzindi hasta la vista